Na staff barindwi ifata ansharje abantu 30 noneho abandi bagiye bajyanye na equipe yo ira ibaha ibikenewe irabakomodating ama hoteli ni nabyo rero byabaye no muri Mapinduzi Cup urumva muri Mapinduzi Cup nuko nabwo abantu bari bari ku ruhande bari babizi bari Emil Karimba bari bari yo abitwa ba ariyo bakabange bari bari yo nabandi benshi n'abanyamakuru ba APR bari bari yo vango iyo murengeje iyo staff muraya accommodate rero cyo nakubwira kugijyanye na budget niki ruvango bashatse iyo budget iri supplementaire APR yashatse budget iri supplementaire kugira ngo itware abakinnyi barenze kwifite abakinnyi barenze 23 ishaka budget supplementaire kugira ngo ya accommodating abo bantu bandi bazaba bari muri bari kumwe na equipe batari aba staff byo nyina abatoza ba APR ni 10 abatoza ba APR ni batanu abatoza oya mutoza mukuru abatoza ni 6 ubariyemo n'abazamu hari abatoza abazungu ni bane abo ngabo ni bane hari umutoza mukuru hari umutoza wa mbere wungirije hakaza umutoza wa fizike hakaza umutoza wa video analyst hakaza umwungiriza w'umunyarwanda bangahe batanu hakaza umutoza w'abazamu batandatu umutoza w'abazamu umwe bagira abazamu babiri abatoza w'abazamu babiri bagira Alexi nande nyibutsa wa ndi wavuye muri uyu watangaga interview yarakaye cyane muri Mapinduzi Cup mutoza abazamu APR bagira babiri nanda yego bagira nanda nanda ni barindwi barindwi bakagira abakiti manager bakaza abakiti manager ni babiri bangwa ni batatu abakiti manager ni batatu ni batatu si cumi hari asumani wa wundi w'umurundi ntajya ajya kuri liste akaza undi umukiti manager wa nyawe ngo ni umwana mutoya cyane mutangaza agiye abwiraga nimugoroba abakiti manager ni batatu urumva ko staff deja yamaze kurenga aba bandi 30 ubwo ntituvuze abaganga bangahe abaganga ni babiri abaganga ni batatu urumva ko deja bya bindi harimo Jim Doctor akaza umu physiotherapist akaza n'undi nawe sinzi ni post office ni benshi cyane wabyumvise ko deja barenze abandi 30 bitabwaho na Sekafa so rero ikintu cyabaye APR yasabye amafaranga muri Minadef barababwira bati muri iri rushanwa mugiyemo mwikoresha amafaranga menshi kuko ejo bundi mugiye gusaba amafaranga menshi yo gusohoka mujya muri Champions League urabyumva yego so ntabwo Champions League Champions League muzatanga amafaranga menshi nta mpamvu yo mutanga amafaranga menshi muri iri rushanwa urabyumva habaye rero kubima amafaranga so niyo mpamvu gufata icyemezo cy'abagomba kugenda n'abandi bagomba kwiyaranja byabaye gutyo ndetse ntabwo APR yari imaze kwandika isaba abanyamakuru bo muri RBA inanditse mu ibaruwa sinye ifite hano bavuga bati tuzatanga byose ku munyamakuru mu gitondo bakavuga bati oya byahindutse biratugoye ok hajyamo negosiyasiyo noneho dushaka itike tugire gute bati sawo isi abandi bitakunze ntiwogeze bavuga yamaze kwambuka we yambutse nawe witwa Regis yabonye umutera inkunga Regis uwe Regis Murabire yabonye umufatanya bikorwa umujyana n'indege bagasanga indege irahenze amakuru yari mfite nimugoroba nuko bitari bwafata icyemezo neza kwa mukana bisi si mwiza ari mu rusha abantu acyashobora no kubireka urumva so nicyo rero cya APR si babandi bandani bajya muri batandatu bo biraza kugenda gute abanyamakuru ba APR kwa bibitangaza amakuru ishobora kugira ariko ba bandi barebera inyungu zayo bo ko bivugwa ko rwose imyanya y'indege iri secured abo bonje nabo ntabwo mbazi jewe baba muri groupe ngo barebera inyungu za APR abo ntabwo mbazi jewe nanjye nabyo mvuga mu mure icyari gihari ni uko APR yagomba gushaka budget supplementaire budget yongera sekafiga ikakomodetinga 30 abandi barenze wa APR ikabishyurira ubwo rero nicyo kibazo cyabaye muri Minadef barababwira bati nta mpamvu yo gukoresha amafaranga menshi na mujyana bose kafa yemera abaribyo muzakoresha ariko ubwo baragenda bareba uko bimeze gusa icyari kiriho rero ubwo ni ikipe ya APR football club twavugaga amakuru ajyanye na traveling squad ndetse n'abagomba kugenda ariko
ntabwo turinjye muri APR nyirizina igiye kurushanwa n'ikipe yari yihe ihaguruka itara idatanze na traveling squad yo andi makipe azajya muri seka bari maratangaza ko bashaka kuza kunyita bwenda barayitanga n'abagira ko yarupo kuko mukanya mvugana na Fande Richard ankonfirmira ko Shaibubu bari bujyane yego narimbi mubajejeho ariko urumva afite akazi kenshi n'umwarimu bashaka ko yagiye muri class cyangwa se wenda akaba ari no mu zindi gahunda z'akazi simbizi yarashuje kuri Shaibubu mubaza nyine igihe bari burekurere liste urumva ntarabisoma ngo nsubize ariko ndatekereza ko ari bubikore ntabwo bagenda badatanze abantu bajyanye mu bakinnyi rero na wa munyabrazil ngo arimo nawe ngo aragiye hakazamo ariko n'abakinnyi bashya basinye bo ngo bazanakina aba APR yatangaje aho APR yatangaje bazakina kubera ko Sekapa akiri umukinnyi wamaze kuza transfer ye burya ikintu rero abantu bamaze iminsi batubaza Rugaju baratubaje ku munsi w'ejo kuri social media ubwo twatangazaga abakinnyi batatu APR FC yatangaje ku mugaragaro ku munsi w'ejo ni ukubera iki Aliune Swane watatangajwe ariwe umaze igihe kirekire mu Rwanda we yanarakinnye umukino niwe wakinnye umukino n'uwo akandagiye mu kibuga ejo bundi bacyana n'ikipe ya Police FC kuri inauguration ya Stade Amahoro uyu mukinnyi witwa Aliune Swane transfer ye iracyarimo litige hari ibintu bitaratungana biribaza ngo ni ibiki uyu ni umukinnyi ukiri muto w'imyaka 23 ariko wanyuze muri za academy na formation z'abato zitandukanye urumva iki gihugu cya Senegal ni igihugu giteye imbere cyane muri za academy gifitanye imikoranire n'amakipe yo hanze ya Afurika mu bihugu bitandukanye uyu mbere kujya muri ekipe ya Jaraf Dakar yo mu gihugu cya Senegal amaformasiyo yari yaranyuzemo muri za academy n'amasantre hari ikipe ya Jaraf yabizi ko ifitanye imikoranire n'ikipe ya Olympique Lyonnais mu gihugu cy'Ubufaransa burya bafitanye amasezerano yo kubahereza abakinnyi bafite tala hariya mu Faransa bivuze ngo iyo irekirita abakinnyi banyuze muri za akademi zizwi kandi zikomeye hari akademi rero ngo yishyuza Jaraf cat cyangwa se porusantaje yayo kuri transfer bumva umukinnyi umuvanye muri akademi ikomeye mu masezerano asinya kenshi usanga harimo income cyangwa se amafaranga akademi zajya yinjiza kuri future sales Rugaju wabona nk'ubu uyu mwana bita Amario Kozia Duberi wavuye muri Arsenal akajya muri Brighton buriya hari nyine icyo Arsenal izabona mu gihe azava muri Brighton agurishijwe ajya muri ikipe yenda ikomeye kurushaho nawe ni uko bimeze rero aya mafaranga rero ngo formasiyo zishyuza Jaraf nayo iravuga ibwira APR ngo amafaranga mwaduhaye ngo twongere nayo guhereza abasaba kati kuri transfer y'uyu mukinnyi witwa Aliune Swane so ibyo bintu rero ntabwo ari cyose cy'uko APR zidashaka gutanga amafaranga cyangwa se itayatanze yari yatanze ariko urumva kuzuza ibyangombwa muri sisiteme mpuzamahanga ya transfer zo muri FIFA byatwaye umwanya utari ngombwa byatwaye igihe kirekire urumva kubera kubanza kuzwa ibintu bijyanye n'amategeko urabizi ko byanasabye ko umunyamategeko we aza no mu Rwanda kugira ngo asinye haza muri utwo tuntu two kubanza kunoza kugira ngo atazaza muri tije nyuma ugasanga yagiye gukina imikino ya CAF Champions League nicyo kintu cyatinjiye iyo transfer ariko kuri APR FC nta kibazo ifite cyo kuba yatanga ayo mafaranga ni ikibazo cy'igihe bisaba kugira ngo ibyo bintu birangire nyine izo procedure zose zikorwa n'umukinnyi wa APR ibintu bimeze neza ariyo ni impungenge batatu rero bamaze gutangazwa ubwo APR iraserukana abakinnyi batatu bashyashya n'abandi barimo squad ibihe bya Shaibubu bavugaga transfer ye yaranze yahinduye gusohoka kugira ngo APR isigarane amafaranga n'ubundi nawe bamurekure bo ntabwo byakunze kwagurishwa nicyo cyari ikibazo kibazwaga n'abantu ese ubundi Shaibubu ibye bihagaze bite ko abantu bari kumubona nyine hari nyine muri APR donc bimeze bite ubundi ajabe niwe wihamagariye Fande Richard aramubwira ati dufite offre kuva muri Libya y'umukinnyi Erdin Shaibubu bagira nuko bumvikana ibyakorwa kugira ngo azasohoke muri APR kuko yari agifite mu ndi mwaka baranabyumvikana hagati ya APR na Ajawe bavuga ati ntabwo twamukumira cyane ko APR yizeraga neza ko umwanya ashobora gukina nka nimero 8
bari babizi neza ko ari bugure uyu musore Richmond Ranti tuza kugaruka mu kanyu buryo bw'imikino bwo nibyo tugiye kujyamo yego ndetse bonavuga ngo nimero 10 ashobana none gukina bari babizi neza yuko bazashaka kugura umusore w'umunyamari uje gukina imikino olympique bari barimo baramushaka nyuma yo kubura umusore witwa Tendeng wagiye mu ikipe ya Florai Benge ya Ari Hilal yo muri Sudan so aperi yumvaga ubwo ari umwanya mwiza wo kubona uko yasohoka Shaibub kugira ngo abone umwanya nyine wo kugura umwe muri abo unfortunately ikipe ntiyakoze ibyo yari yabwiye aja umukinnyi kugira ngo nyine umukinnyi asohoke muri ape ajye muri iyo kipe yo muri Libya kuko rero iyo kipe itari yabikora agomba kuripotinga ku kazi yego agomba kugaruka nyine ku kazi aracyari umukinnyi kuko ntago transfer yari yaba birashoboka ko yazaba muri uku kwa karindwi kuko igihe cyacyari cya transfer bazageza numva mu kwa munani hafi mu hagati mu matariki ya 15 hafi usanga ama transfer ageza nko muri ayo matariki akiri kuba birashoboka ko yazabiba ariko mu gihe itarakunda nyine bambwiye ati garuka uze tukwifashisha n'ubundi muri Sekafa nawe uri muri forme nk'abandi nibikunda sawa tuzakugurisha nibitanakunda sawa uzadufasha muri sezita kuko uracyari umukinnyi wacu so ngiye impamvu rero yatumye Erwin Shaibub abaye hari ariko ntibikuraho nyine kubwo bushake bw'iyo kipe yo gihari reka dutumike tugaruke none ariko amagambo ya Fande Richard bwa yarasobanutse nambwiye ni morning afande Shaibub muramutwara muri Sekafa dire yo kugenda ntiyabaye igikunda arambwira ati ntabwo irakunda nko kuvuga ngo iracyahari yego yego aravuga ngo he remain in the team yego azaguma muri equipe azaguma ariko bitavuze ngo ni Burundi yavuze ngo ntabwirakunda ruvanga cyane iracyahari reka dutumbwe tugaruke none tuganira kuri abakinnyi bageze mu equipe ya APR ariko munatubwire kuri uyu musore bita C yamwamaze kumenya makuru ye neza rutayizamu meze ute azaba anyegeze inshundura inyarugenge reka tubanze dutumike gato cyane mfite amakuru menshi uyu mwana babonye ku mafoto ufite amatama rwose usore wabaza ngo murasa hano batangiye kumbwira ngo turasa cyane rwose ngo mu misusi no mu merere ngo turasa ariko nge ndi umuntu w'umusaza urumva ndi mukuru uyu mwana wa 2023 akwiye kuba nk'imfura yanjye ahari bayane murumuna wawe ni murumuna wanjye ni Petit Frere n'umukinnyi rero ukiri muto w'imyaka 23 yavutse mu kwezi kwa 12 mwaka w'2000 urumva arabura amezi make ngo yuzuze imyaka 24 n'umukinnyi w'umunyamauritania ukinira ikipe y'igihugu yabonye international debut cyangwa se gukinira ikipe y'igihugu bwa mbere mu kwezi kwa munane itariki 29/2022 abanza gukinira ikipe y'igihugu imikino itanu yatsindiye igitego kimwe urumva atangiye gukina akiri muto akiri mu myaka 21 urumva ko umukinnyi yagiriwe icyizere akiri muto n'umukinnyi w'ibigango marigare imyaka mike afite kuko afite 1.85 m urumva ko ni muremure rwose bidakabije ariko bihagije uribaza ngo ku myanya akina akina ku uwuhe mwanya bendavere n'umukinnyi ufitwe na management yitwa Royal Soccer Scout Management niyo agence imufite n'abakinnyi bakomeye benshi cyane ku mugabane wa Afurika na benshi bagiye i Burayi rero niyo mpamvu ari umukinnyi mu bakinnyi afite biragura ushaka ku mbuga za interineti zitangaza iby'abakinnyi ugahita umubona nko muri transfer market ubu ndakubwira ko transfer ye yarangiye ku munsi w'ejo ahita ajya muri transfer market y'umukinnyi wa APR yego ntabwo ari abakinnyi benshi APR bafite bugigira bajya muri database ya transfer market we akimara gusinya ari agency kuko izwi iri international yahise ajya muri database ya transfer market so n'umukinnyi kuri position akina ubu umwanya wa nyawe uwa mwanyibye kugira ngo nduye umukinnyi ni rutayizamu nimero 9 ni nimero 9 center forward igifaransa bavuga avant-centre nimero 9 ariko bakakubwira ku rubuga rwa transfer market ngo indi myanya ashobora gukina neza left winger
na right winger. Donc numukiri ushobora gukina ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se ku ruhande rw'iburyo. Uri umukinnyi ufite imyaka 23 ukiri muto, ashobora gukina ku myanya myinshi. Burya ni nk'abana bitwa bagwitwa ba Martinelli. Martinelli akina ku ruhande rw'iburyo rwose no kuri atake. Na ba Vinicius na Bakayi niko Bakayi abetse abakinnyi b'ishyiragano nyine turimo bakina muri za academy usanga ashobora kwiyadapta ku myanya myinshi niba ari utayivamo akina ku myanya yose. Mohamed Mamadou Si ikipe ya Nouakchott Kings ni ikipe ikomeye. Ikipe ya Nouakchott Kings ni ikipe ikomeye mu gihugu cya Mauritania. Kubera ko ni ikipe izwiho cyane kugira abakinnyi batoya. Abakinnyi usanga average yabo donc urebye umukinnyi mukuru n'umukinnyi mutoya ubwiganze n'abakinnyi bato cyane kuko usanga average yari abakinnyi b'imyaka 24 donc niyo average y'abakinnyi bayo. Ni ikipe izwiho kuzamura abakinnyi bakiri bato. Niya polisi rugaju yo mu gihugu cya Mauritania cyo gukinisha abakinnyi bakiri bato babene igihugu kubazamura bava muri academy agaca muri formation zose. Ni ekipe nziza ikomeye ikompeta mu gihugu cya mbere. Ni ekipe ihagaze neza. Ibyo bintu umaze kumva kuri telefone yari guhamagaye bikorera for sale mu isaha ya kabiri byo tuza kuganira. Good, turaza kuganira n'ubundi cyane kuri APR tureba icyo bita proje yayo rokwituma abakoze abakinnyi baguze uko bakina n'intego bafite nakuvuga ngo umushinga wubatse ute. Twagize igihe cyo kugenda turigana ariko tubica hejuru nano turaje dufata umwanya usa n'uwisanzuye n'urambuye tuganire umukinnyi ku mukinnyi n'imikinire ye ariko n'umushinga wa APR uko uteye wo kujya mu mikino y'amatsinda. Turanifashisha ingero zihari zifatika z'uko abandi bubaka imishinga yabo. Turafatira ingero wenda ku makipe akomeye nka za Manchester na za Newcastle. Byagenze bite zitangira imishinga nk'iya APR yo kuva mu rwego rw'ama ekipa asanzwe ariko akaba ibihanganye.